Nuko ndi umukene, twajya dusohokera ahantu heza. Noneho nimara kwikoma ko zinyabyangiza. Nziga chéri. Uziko ibintu ba bantu bambwiye ari ukuri? Chéri, waje se? Aho nari ngukumbuye. Umeze sawa? Nari ngukumbuye. Nanjye nari ngukumbuye. Bose nawe wari unkumbuye? Nari ngukumbuye. Cyakonje kugusura, nkaba mbona utari kunyereka ko unyishimiye. Aho, icara hano tube tuganira. Mwicara nawe, twicara gusa. Chéri sha, nari ngukumbuye, nari nkumbuye ya magambo meza yawe nkunda mpumuriza. Oh, nanjye niteguye kuyakubwira rero. Sha, nuko ndi umukene, twajya dusohokera ahantu heza haryoshye yabera. Uretse hari igihe nzaba umukire, ubundi akaba ari njye mpakujyana. Wihajyane. Mpakujyana. Si ubu ntuzanyaga? Ntabwo. Kubera ndi umukene. Umva, ndagukunda, nta n'undi wese nakunda ubaho. Noneho nimara kwikoma ko zinyabyangiza na kariya kana nahita ngenda ndagakora bikareba nabi, ariko noneho wakancika uyu munsi. Uramubwire si wa undi mwana mbese kumwica mwana. Wewe Yusuf, Yusuf, Yes, vipi man? Byamaji. Asi wapi mwana, ibyo bintu ntabwo ari ukuri kabisa. Ngenda ndagiye mucomeje. Oya man, uretse kunywa ibyo bintu mwana, tuganire. Salama ji. Wapi mwana, shyira mwana ku Ibyo bintu ntabwo ari fresh wa. Muri uru Rwanda man, oya, muri uru Rwanda ukinywa amatabi. Ubwo se u Rwanda zarucikira he mwana? Ntibaba we. Yararangiye kweri ko cyane biso. Oya, tubwire neza mwana, ibi bintu ntabwo bibereye umwana wo mu rubyiruko w'umunyarwanda. Ibirenge se ji? Oya mwana, none se ubu ngubu twari ntabwo turi abajama si mwaho mwana? Tuyabuza se zino fake? Utari kwikoma. Oya, ntabwo ari ngombwa mwana, ibintu byose ni mu mutwe, ukumva? Nuko nanjye kubishyira mu mutwe. Oya, iyo wapfuye mu mutwe nta kigenda. Mbese umwana uri kuvuka azakubonaho iki? Izi ni za kabiri z'abaturage ni. Ariko mwana, wowe u Rwanda rushaka abantu bakangutse, noneho rugusinziriza ubwenge, ubwo se bizagenda gute? Mwana, reka mbabwize ukuri mwabajama. Impamvu muri ibi bintu iyo mbisebwa hari ibyo navugisha, ariko iyo maze kwikoma ishumi yanjye nta kana kacika, uko yaba ari kose, yaba asa na marayika. Mwebwe muri kumbuza ndati. Ubikorera kugira ngo urye abana mwana. Buriya reka nkubwire, mbese ubwo ni nk'uwo mwana wapfiriye, byibura mbwire numve uburyo umwana wamusereka uburyo umwana itabi. Dore impamvu rero, hari akana hariya hepfo kansariye. Akahe kana se? Hepfo kwa Kadugira urahazi? Ndahazi. Hari akobwa k'inzobe ukuntu. Uri kuvuga Korodeta se? N'uwo wakintu ahubwo ashyira amategeko kumwe wowe utanajya. Korodeta uriya ni umuntu woroshye cyane ku buryo wamuhereza itabi mwana. Oya mwana. Njyewe ntari ntarengeye, uri kumva? Ntari ntarengeye ngira ni ukuva ku ibyo biyobyabwenge maze tugakora. Oya mwana, makuru udafite undi mwana umurye, ahubwo wowe uri kunyuma. Ahubwo uranyibukije, noneho niba wiyahura wiyahurire rimwe, Korodeta afite undi muntu. Ariko mwana, njyewe ndimo gukoresha umutwe, reka rimwe gukwira ako kana. Sha, wagiye tuba Ariko mwana, we n'amatabi meza ni inama se. Umwana umwanya wo Mwana, duhe pisi zawe utubwira nyine kuri bizakugendekera mwana. Nawe zaje kubafata mwaje ngo nyuma pisi yo mumaze nene mbaseze. Wagera Ahubwo ku mwanya nta kibazo bisobanuye iki se ji? Ntabwo ari cyo bisobanuye. Nanjye reka nigendere. Genda nanjye. Ibyo birangiza. Chéri, ngiye gutaha rero, urabona nyuma ijoro riraguye, kugira ngo ntaburara nige n'icyo kurya, dore mba nkiga aho ntazi. Mwambike n'amarinete. N'akagofero kasuzuma ndahise. Prince de noneho ko mbona yarakaye se neza? Mbese ntawe nziyambara umusazi nabonye yicara hano. Yaje kuyicara gutyo. Yanze yicara, simbizi kandi utanyicaye Iri rwose. kuri keza irashaka urukundo nawe. Oya, ntabwo narumenya uburyo turabona barumuna bw'urukundo. Njye ndi umusazi, unyise umusazi, uranyihakanye, si unyise umusazi hejuru y'aka gahunda zawe, ndajyanye ubusazi bwanjye. Yego. Yewe mukobwa, nubwo ukundana n'uyu muhungu, uyu muhungu ntabwo ari shyashya, kuko yabuze amatabi, inzoga n'ibindi n'ibindi. Muri iyi karitsiye umenye ko nta wundi muhungu utera abakobwa b'abandi amadobo usibye uyu nguyu. Umva, muramubeshyira, nimugende mujye kubibwira bene wanyu ibyo bahuze. Eee, hamana hamana sha, ntabwo utubwiye. Kiri ku isi. Aho mwebwe kuri hasi rero bashaka kunsigira ngo binanga. Abantu b'inaha banza bakuzira, si ibindi bakuzirira. Ntabwo ari igihe bazi bemera wowe, babumva bakuntwara n'iki, ibintu nk'ibyo. Ubwo rero sinzi. Buriya icyo ndi gupanga, ndashaka kuzaguha Muhazi yose ikaba iyawe. Muhazi? Byaba na ngombwa nzaguha n'indege maze n'abashyiraho. Mwese niwo uri aha ngaha, uzi ko ari ibiri iwanyu na wa mukobwa wateye umwana bamusigiye mama wawe. Ubuhe? Njyewe? Wa mukobwa. Ibyo bintu wabikora? Akaruhuko, njyewe ibyo bintu ariko Nigendere. Iteye mbabwire mwakoze, dore mwaje rwose mutambaye uniform, ibintu biri byihuse. Cyane. Noneho uriya mutipe mugiye kugenda mumufate, urabona ko ugiye nambaye uniform ashobora kumbona agahita yirukanka. Ubwo rero mwebwe mugiye kugenda mwitonze, mwitonze gake, niko murahita mumufata neza cyane, bamuta muri yombi, ibyo biroroshye. Witwa nde? Nelson. Aya nako mwumvise mwitwa abana. Hanyuma bagenda ushinzwe umutekano we zamura irangamuntu yawe. Mwese ni ukubera iki? Zamura irangamuntu yawe turebe. Niwe Nelson? Niwe Nelson? None se ko muri kumutwara, nimunsobanurire ko muri kumutwara, ko muri kumutwara? Tuzabibaza kuri RIB gusa. Siko ibintu ba bantu bambwiye ari ukuri, nanjye nyirirwa nitaye ku musega ngo ni chéri wanjye. Mwumva sinzongera n'uwundi munsi tu nanjye.